Mbaha ikaze mu kiganiro Kesha Imvugo mugezwaho n'Inteko y'Umuco. Ni ikiganiro kidufasha kunoza no kuboneza imivugire y'Ikinyarwanda. Uyu munsi turagaruka ku makosa ashingiye ku mikoreshereze itanoze y'inshinga kugura ku bintu bimwe na bimwe byo mu muco nyarwanda. Ese mvuze nti ngiye kugura igisabo, hari ikosa ry'ikeshamvugo naba nkoze? Urakoze kubaza icyo kibazo. Iyo uvuze uti ngiye kugura igisabo, nibyo koko uba ukoze ikosa ryo mu rwego rw'ikeshamvugo, kuko icyo gikorwa cyo kugura gifite indi mvugo yihariye ikoreshwa mu Kinyarwanda ikivuga. Kugura ni inshinga ifite indi yayisimbura cyangwa iyisimbura iyo ikoreshejwe ku bikoresho bimwe na bimwe bijyanye n'umuco nyarwanda. Ibyo bikoresho bijyanye n'umuco bidakoreshwaho inshinga kugura twavuga nk'ingobyi, ingoma, igisabo, icyansi, isekuru, umuheto, injishi n'ibindi. Niyo mpamvu rero mu Kinyarwanda batavuga ko ibyo bikoresho bigurwa, ahubwo bavuga ko bikoshwa. Tugiye gutanga izindi ngero kugira ngo twumve neza uko iyo nshinga gukosha ikoreshwa. Itorero ry'ababyinnyi b'iwacu ryakosheje ingoma ebyiri nshya. Ntabwo tuzavuga ko ryaguze ingoma ebyiri nshya, icyo gihe ryaba ari ikosa ry'ikeshamvugo. Inka yanjye igiye kubyara, none ngomba gukosha ibyansi byo guterekamo amata. Ntabwo tuzavuga ngo ngomba kugura ibyansi byo guterekamo amata. Iryo naryo ni ikosa ry'ikeshamvugo. Mu bihe byashize hataraza ibyuma bisya, ingo nyinshi zakoshaga isekuru kuko zakeneraga gusekura imyumbati. Aha naho ni aho kwitondera, ntabwo twavuga ko ingo nyinshi zaguraga isekuru, ryaba ari ikosa ry'ikeshamvugo. Dutanga urundi rugero. Kera buri rugo rutunze rwagombaga gukosha umuheto kubera ko bakeneraga kurinda inka zabo. Ntabwo tuzavuga ko rwakeneraga kugura umuheto, ntibivugwa. Iryo ni ikosa mu Kinyarwanda ry'ikeshamvugo. Urundi rugero rushobora kubitwumvisha nanone, twagira tuti uwakoshaga igisabo yakoshaga n'injishi yo kukijishamo. Twirinde amakosa y'ikeshamvugo ashobora kuboneka muri iyo nteruro, umuntu akaba yavuga ngo uwaguraga igisabo yaguraga n'injishi yo kukijishamo. Byaba ari amakosa y'ikeshamvugo nk'uko twabivuze. Ahubwo interuro nyayo ni iyo twahereyeho, uwakoshaga igisabo yakoshaga n'injishi yo kukijishamo. Mu gukosora rero interuro watanze, tuzavuga tuti ngiye gukosha igisabo. Murakoze ku bisobanuro muduhaye, turabashimiye namwe mwakurikiye iki kiganiro. Uwafite ibibazo ku mivugire iboneye n'ikeshamvugo by'Ikinyarwanda yacyohereza Inteko y'Umuco akoresheje imbuga nkoranyambaga zayo.